Gake gake nuko dutangiye filime yacu. Utayiga. Nagerageje kumubera, nagerageje gukora uko nshoboye, ariko Nige rwagendeye niko byagenda, nawe wazi. Wowe se nagiye. Bangu urananura amaguru, ariko ibi bintu bije biranesha umutwe buri gihe ku Mana yanjye numvihirije. Uza ngo ufate aya maguru urayananura, kora neza, ariko uri kunkanda kandi adivoka, gira neza. None se ndakunanura? Gira neza. Ngira neza nti. Gira neza, uko urabigenza sinakuzi, winkanda kandi ntabwo ndivoka, gira neza, nanura amaguru. Uyu mugore. Rugukubita nde wa kintu? Ndi kukunanura amaguru. Nanura neza me komeza. Ubundi nanura ukunde wareba no hirya. Kandi umuntu yarunyuzamo n'uruhu. Nandi kukunanura. Ninde mugore hano? Ninde mugore hano? Nanura neza. Abo nzongera ndi kukunanura, ndi kukunanura. Uyu mugore. Nongera ndi kukunanura neza. Ndavuze ngo aka kanya pfukama. Pfukama, nshyira kuri ibi bitugu byawe. Ukize kandi wowe. Pfukama. Uzamara ukuntu bananuraga. Si wanze kunanura neza si? Andi wowe kandi. Ugomba kumenya ko uri umugore hano mu rugo. Uri kubyumva neza? Ndabizi. Icyo ushaka cyose ukagikora. Ndabizi ndi umugore. Kandi ugiye guhita uje kuzana amasahani. Ndabizi ndayoza. None se ariko mawe. Ni nyoko bujasi. None se wowe uri kumbwira. Ntabwo uzi ko uri umugore wanjye. Ndabizi. Menya wabyibagiwe mwa. Wabyibagiwe. None se mugabo mwiza. Ntahaguruka cyane. Amasaha 3 nashira ubura ubona ubu uvuga iryo jambo. None se nicaye. Wareka nkicara. Mabuja. Ubundi ndi gusubirikanya nawe. Ndi gusubirikanya nawe. None se. Nje ndi gusubirikanya nawe. Bisubiremo. Ugomba kuvuga ngo uhaye ijambo. Uri kumva neza nanga nkotse. Uri kumva nakotse. Wandetse. Ndabwira icyari kijya kungwisha. Ko se wowe wandetse. Umva ngomba kwihorera. None se mabuja. Ndabwira wari ujya kungwisha. Niri kubwira ngo uhaguruke. None se ko wari umvugishije. Sinavuga ngo uravuga ngo uhaye ijambo. Uriya ntacyotse bino bitwa ibi bitwa. Noneho ugiye kunyotsa. Nanakotsa nyine. Kemeza. Noneho uri kumvugisha ndimo. Nari kubwira ngo uhaguruke koko. Mbabarira. Ubu wishyura wivuga ngo. Mbabarira. Noneho ibintu gukora ntabwo ari. Ibigore by'ubu bitacuwe. Ubu umugabo wawe azavuga nawe uvuge. Eh? Ko mabuja ngo ngondetse. Umva. Hindura système. Hindura système. Modoka yanjye sha. Nyumvire. Système zino. Nyumvire. Uriya nacotse nuko ntari nacotse, niyo mpamvu ukiri kuyibwira gutya. Nicaye. Icara neza. Rambura ibyo biguha. Narambu. Warambirije. Rambiriza. Narambirije ariko nawe. Wa mugore we, na wa mugabo we pato. Kagahinda kuko nzakakira kuko imirimo yose. Ntabwo. Buriya ntari nakujidura. Ntabwo wakora ibi bintu byose. Mbabarira. Impamvu uri kwijogonyora gutya? Imyenda yanjye barayinyatse. Nta rushari wari wameshe ibyahi. Yego Tayiga we, niwo Tayiga. Haguruka vuba uje koza amasahani. Haguruka vuba, genda, va imbere, va imbere, genda, va imbere. Uracyahangaraye hano uri gukora iki? Va imbere, genda. Pu! Oh, imiruho yose Mana yahuriwe kuri jye, imiruho yose Mana yageze kuri jye. Oh, imiruho yose Mana yageze kuri jye. Nta n'undi ugira umuruho, imiruho yose Mana yageze kuri jye. Imiruho oh, yose Mana yageze kuri jye. Amasahani kameze neza. Amasahani ahayica noneho nambaye mfite inzara yenda kumuca amata, ariko ni umwami z'amasahani. Ibintu nzabishobora ra uyu mugore koko. Imiruho yose Mana yahuriye kuri njye, imiruho yose Mana yahuriye kuri njye, imiruho yose Mana yahuriye kuri njye, yahuriye kuri njye, imiruho yose Mana yahuriye kuri njye, imiruho yose Mana yahuriye kuri njye, yahuriye kuri njye. Sahane iki kinuzi cy'ikigore kizanye kinduhije, kimbwira ngo kizanguyaguya, kinyoza ibirenge, kinyogeza amasahane, kimpe n'ibiryo byose, kimbwira ko kizabikora. None ubu ni njye usigaye ubikora, ni njye wabaye umugore. Ngira ngo ni uko ntazi kurwana, nibereye Tayiga niturije, none ubu niwe witwa Tayiga koko. Ubu Tayiga rero urananiye aho mbaye umugore. Imiruho ya Tayiga nahuye muri iyi si. Tayiga, kanguka! Ni koko umugore bigeze naho. Njyewe rero nta nabiva iki kigore rero ngomba no kugihima aho umugani iyo kingize umukozi cyane ukuntu cyari kigize cyadana. Njyewe iki kintu ntabwo ndabyemera, rwose. Ibintu ntabwo bibaho n'urusobanuro. Imiruho yose Mana yawe, imiruho yahuriye kuri njye, imiruho yose Mana yahuriye kuri njye, imiruho yose Mana yahuriye kuri njye, imiruho yose Mana yahuriye kuri njye. Imiruho yose Mana yahuriye kuri njye, yahuriye kuri njye, kuri njye. Ninde ukubwiye ngo umene amazi aho? Ninde ubikubwiye? Dore ngo ngira amahane, ubu ngira amahane koko. Reba ukuntu amennye hariya amazi. Ndavuze ngo yayore, yayore vuba, yayore vuba, niko mvuze kandi. Ngo iki? Yayore vuba. Ura amazi se kandi? Waje kuyamena aho wari uyobewe aho tuyamena mu kanya, ugasanga uru rugo rwose rwuzuye akanuko k'ibyogerezwa by'ibintu. Ku Mana yanjye we! Maze kuyayora rwose. Yarambika hariya. Maze ubu nzajya mena amazi nangize yanyoreshe. Yanyoreshe ubu nzavamo noneho. Uraje kuyamena aho dusanzwe tuyahabira. Niba uzanye agahigi muri uru rugo uraza kumbona. None bure ntangire kuzuza amasahani. Amasahani wogeje ari werambitse noneho no hasi. Ariko Mana yanjye, iki kintu nzakigira nte? None se ninde yarambika? Nta ndobo dufite yo gushyiramo amasahani. Nzi ibyo nari nzi ko utanyibukije. Nenda kwibutsa se ubwo mbere nabikoraga utari kundeba. Eh? Ko Mana we, ndavuze ngo none se ko uhagaze aka kanya hita ushyira mu ndobo ayo masahani, abantu barayariraho ari bita. Ayo masahani nyuguze vuba ushyira mu ndobo maze ubuzane ibiryo nirire. Dore n'amasaha ari gukura umuntu inzara iramwishe. Ugomba kurira igihe nshakiye. Si kuri kugenda gutyo wagira vuba. Byarangije rwose. Wa mugore wese. Nakwa Ni mugabo. umugore. Tayiga tayiga rwose. Gira vuba umpe ibiryo. Nibyo wowe inzara yawe. Reka kunywa bijyana no kurya. Kimbwira ngo nyaharurire icyo kigore kinesha umutwe gusa nta soni gifite. Hano nyaharurire kanze nkwereke nanjye ngiye kuguhima Urunsuzugura kandi shari nararuzanye nanjye kanze nduhima. Uriya igihe yagiye kwa Muho bisohoremo. Akago Urya kamwe. n'ibintuza ibicantwe byawe. Urabirya nari mbizanye. Waruye dukeya ubwo uri kubona ibi biryo birampa. Bakongera n'ibindi. Genda uzana ameza. Bakira. Genda uje kuzana ameza. Oya nako yihorera asubire mu byo wari urimo. Rwose. Agasenda ndaje nkazane mwe murarya ndaje nkazane. Zana agasenda dushiremo biraryoha. Ndaje nkazane. Gira vuba yewe. Nimuhumure, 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 nimuhumure izaturengera agira amagambo. Amaye kwa Tayigara cyangwa nibere ese Tayiga yarubatse se ageze inaha? Amaye mbega mbe ariko abagabo de duhuriraga mu kabare nkagira ngo ni icupa gusa naho kumbi n'ibikorwa andeberara yageze mu bipangu reka reka sinakubwira. Nimuhumure, nimuhumure, nimuhumure. Nimuhumuriza turengera. Mbega yaramurengeye pe! Mbese kandi ni ikindi waza uvuga igeze ahangaha? Imana koko iri mu kazi. Urandebera, bagira amagambo, Imana ikagira ijambo. Ubibemo neza, nta kinanira Imana. Nakubwiye ngo iriya kariso y'umweru bayifurishaga omo. Nakubwiye ngo uyifurisha biriya bizi by'ibiziba, nabikubwiye. Ubugome nanjye uravuga urabuzi, ariko abantu bazije baraducumura. Buriya yaje urakora ibintu bigira gusa wanzaje ndagukubita buriya. Buriya nta soni ngo uyifurishe biriya biziba. Turaho, turaho. Ubu ngubu ingoma zahinduye imirisho. Ndakayiga. Amazi ariko amazi hata ari ibyakugendekeye. Umuntu w'umugabo niwe bari bari gukubita. Ndakayiga ni ubugambo bw'abantu b'inama. Byakugendekeye bite umuntu w'umugabo kweli? Uyu ni we mugore Ndakayiga. Ubushongore bwawe n'ubukaka waremye ubuha umugore. None nagira ne? Ni wose uheka umwana. Nawe utaza n'ahandi amategeko utazirya. Ese madamu koko koko? Madamu ni Umugabo wangare. Madamu ni. Hayi, wabaye umugore kuva jya ubu ubushongore n'ubukaka wari ufite waremeye umugore yakuyobora pe. Wumva rero mubwira Daniyeli, amategeko ya hano si iwawe. Ese madamu. Uratanga amategeko iwawe. Ese madamu. Ni njye Tayiga. Abaye ikira. Madamu nguyu, madamu nguyu nawe nakujidura. Kuva ryari se usigaye wambara imyenda y'umugore ubu? Nakujidura. Dani waceceka. Dani waceceka. Ega niwe usigaye wambara imyenda Tayiga yambara. Nakubwiye ngo iki? Aya matwi n'agatungo. Madamu, nje ntunjoge, ntabwo nje ndi umugabo wawe ku buryo wagera n'aho njoga. Nje ntabwo njogwa n'abagore, uzitonda. Niba ari n'inzaratsi wamuhaye, njyewe wapi, ntabwo byavamo. Dani waceceka. Dani waceceka. Sha, kandi reka nkubwire, njyewe nava hano nanagutimbuye. Njyewe ntabwo iyo mikino bayinzanaho. Njyewe ntabwo uko wasuzuguye Tayiga, njyewe ntabwo wabinzanaho. Akubaye Tayigute, njye ntabwo wasuzugura umugenzi wanjye ngo bishoboke. Numva mama, data, witonde, witonde, ntabwo bishoboka. Uhangarutse, uhangare. Mvayo madamu, njye ntabwo bishoboka usuzugura Tayiga wowe. Njye ntabwo bishoboka, umugabo mugenzi wawe. Njye mva madamu. Kandi baragukubita. Njyewe reka nkubwire, ibintu wakoze Tayiga nta nubwo mbyumva. Njye nta muntu unyurisha. Uko Tayiga umugore yagushoboye, umva uko Tayiga. Rero Daniyeli, Kumusore. ubwire burangirize, ntabwo ateze kwibagirwa ko ari umugore hano. Njyewe ndagira ngo nkwiyameye mata, niko Tayiga. Ubundi wahindura hirya. Byagenze bite kugira ngo umugore akuyobore bigeza? Barwanye muri ringi arantsinda. Uremera uratsindwa, aragukubita akushyira hasi. Njyewe reka nkubwire, mfite umuntu uzi guteranya abantu kandi akanabakiranura utajya ubera. Njyewe guhera kano kanya ngiye kumubarangira, nongere mwongere tubahetere. Ukubita undi ariwe witwa umugabo mw'uru rugo. Naho ntabwo bishoboka uburyo ki wakwambara ijipo. Ndabivuga warabyemeranye, nshaka kugira ngo twongere dusubiremo. Ubundi se niyo wagira Yaranyikiye, yaranyikiye. Ndagira ngo nkubwire mada, hari igihe waba baramwibye nta bantu bahari. Njyewe ngiye kuzana umuntu nta n'ubera Nawe nimwifatanyire ku mwanzi. Ibyo bintu uri kwivugisha biraza kukuvamo. Nawe nimwifatanyire. Tayiga nawe ndamwizeye, ntabwo ari uku nguku yahoze. Tayiga uzi urugamba agiye agwana, noneho urahenze umwambitse ijipo. Agomba kuyambara. Niba ari n'ibirozo wamuhaye uyu munsi biragaragara, amaze kugukubita kandi aragukubita, ndabyizeye. Tugiye kujya muhamagare, muhamagare umuntu azi. Kanze muhamagara, uraza guhita ubibona, nta soni. Fata umuntu w'umugabo umusuzugura bigeze aho. Mbe Daniyeli, amategeko iwawe. Njye ndakwiyamye, mada. Amategeko Ntabwo iwawe. ubwuzuzanye busobanura ko ari akajogo bigeze hano. Kujya duhure muri ringi tukwana. Umva, ahubwo ako kanwa. Kubaye tayigute? Ayo matwi yawe Ariko wayabanguruye ariko neza ukumva. umugore uri kureba Uyu gutya. munsi ni isuku ubutaka bwawe. Isura itayiga tayiga nyabaye. Agomba Ka kaboko se, ka kaguru se, ubwo se uri tayiga, ubwo rero wambaye inkweto ya tayiga, wumva ko nawe. None se si turwanya ugatsinda? Gatwongere none umwanya ukiri umugabo afasha. Ntabwo nagukubita, yiba ari umugore wanjye nakujiba, nuko ngize amategeko atambaza impamvu nagukubise uri umugore w'abandi, nuko bitemewe gukubita umugore, ariko iyo uza kuba uri uwanjye mba nkucotse, mba nkukubise. Yaranyijogeye. Nuko imiryango ya tayiga wenda ishobora kuvuga ngo nagukubitiye mu rugo. Ariko uri gutunganya intoki. Nkukubise. Uri mu rugo rwawe. Nkukubise. Wari mu rugo Ukabibona. rwawe. Genda kwiyamye, madamu. Umugore wawe. Nkukubise. Dani, hamagara uwo muntu, hamagara uwo muntu aze, noneho twongere nyine turwane. Nusara kuvuga. Twongere turwane. Sawa, kanze muhamagara. Twongere turwane nk'ukubita. Sawa, kanze no kanze kano kanya muhamagara. Itonde, ari itonde, mpamagara. Alo, ni Daniyeli muvugana. Ndabizi ko umaze iminsi muri Amerika mu mikino njyarugamba. Amerika. Nzi ko ukoranaga n'ibihugu byo hanze, ibyo bintu bizi by'imikino njyarugamba. Mwari mugwishije. None hano hari umugabo n'umugore, umugore yafashe umugabo aramusuzugura. Ndimo kugira ngo uze hano rero, urabona hahandi nari ntuye hepfo yaho, urabona cya giti cyari gihari hajya hepfo tena, niho rero urwo rugo ruri. Ukigera hajya hepfo kuri cya giti, uhita ukata ku kayira gatambitsemo. Aho ngaho ndumva wahamenye. Ndamurangiye neza. Twongere turwane. Nawe uracyavuga. Ndumva wahamenye. Ndagwaye ijambo. Ndumva wahamenye. Kandi icyo nicyo. Ndumva wahamenye wo naho ngaho, nuhagera urahita umbona mpagaze hafi y'umuhanda. Sawa. Nazirata. Nanyuzamo ibigabo jido, niyo mpamvu muhize. Ako mada, utangiye no gufata abantu b'abagabo ukabita ibigabo. Uriya wewe nuko. Oya, utangiye no gufata abantu b'abagabo, witonde. Umva, nsuzugura. Ugabanye. Nagize ntakwicira. Ugabanye, njyewe nanakugira uri mubisi, witonde. Ntashaka witonde na wiseka, witonde. Njye nta muntu umenyera, uzanabereze, njye nta muntu umenyera, urumva? Njye nanasiga nkukubise nitaye ngo ntabwo uri umugore wanjye. Amagambo Ah, tuvugana. Itonde, itonde. Umurambo wawe. Umuntu yubaha umwubashe. Ni njyewe. Ni gute ufata atayiga ukamusuzugura? Ubwo nakubaha, itonde, nubwo nakubitaga abagore ariko nakujidura wowe, nta soni. Kubaha abagore natwe batwubaha. Kanzu uriya mugabo amare kuza, tayiga nawe ndamwizeye arakujidura, ibyo ngibyo birakuvamo. Alo? Nahageze rwose. Cyane cyane cyane. Ariko ntabwo mba nshaka gukererwa mu kazi kanjye. Yeee. Cyane rwose. Bo niho nakatiye ahubwo reka da. Nk'ubwo ngubwo. Kuko imwe wambwiraga iteganye nayo, nanjye niho nanyuze. Oya, nta kibazo, kamagire ndebe. Ah? Oya, ariko nakubwiye ko akazi kanjye mba ngomba kukanoza uko kari ku murongo. Bafite amarushanwa yihutirwa se none ukumva njyewe yarangije no gushyira amafaranga kuri konti. Yampereye. Umunsi ndamara itatu. No. Mu kazi kanjye gira uko ngatwara. Yes, bibwire ko ndaziyo mu gitondo. Karibu, injira. Oya, nta kibazo, bihorere, bihorere. Ndajya kubarira mu gitondo, babwire ayo marushanwa bayasubike. Oya, reka, reka rwose, ndajya mu gitondo cyane rwose. Oya, wowe babwire ayo marushanwa bayasubike, ndabakorera ejo. Wa muntu ko ari umukire cyane nawe utuzaniye. Mwamubonye aha, niwe nababwira. Ha, renze. Akazi kose uriya. Ha, nta mukino njyarugamba n'umwe aje asiba. Oya, bihorere, bihorere, sinkubwiye ngo oya, nta kibazo cyane rwose. Uri kubona se kandi ameze nk'umusabirizi? Zirangi ko bari, ntabwo ari umusabirizi. Reka, reka, uriya mureba kuriya, impamvu ameze kuriya, aje avuye mu yandi marushanwa. Iriya niyo myenda akoresha mu marushanwa yose ajyamo. Ni umusabirizi. Reka, reka. Nanga mwabyizeho shani turya amafaranga yacu y'ubusa. Wowe uraje ubibona, niba nta mbaraga ufite, akaba ari n'ibintu wakoresheje utera Tayiga, wowe uraza kubibona. Tayiga, wowe cyangombwa ni uko uba ugomba kuba wiyizeye, naho umuntu, njye nkwizeje ko uyu mugore wigize akaraha kaje, uraza kumutsinda uyu munsi. Ndamutsinda, ndamutsinda. Wopfa kuba wizeye. Oya, ntacyo rwose, bo ndahageze rero. Oya, nta kibazo, turi buze gusubira. Ndahageze, ndahageze, ndeka manze nkora akazi, sibyo? Yes, muraho? Yego. Ndetse cyane. Sawa sawa. Muriteguye? Turiteguye cyane. Oh. Baza turebe, iyi ring irakomeye, imeze neza. Ewa, nimeze fresh iyo ring kabisa. Ndagira ngo urareba inguni zose, ngira ngo umanze urebe inguni zose. Iyi nguni, ewa, zimeze neza nazo, ngira ngo urazibona. Nizere ko ibyuma bishinze bigiye bimeze neza. Nta kibazo kabisa. Aha. Aha. Abo abiteguye imikino njyarugamba, tugiye gukurikiza iki? Amategeko n'amabwiriza. Yego. Yego. Bo kandi ninjya mvuga oso, muzajya musubiza ngo oso, oso. Oso. Ya, abiteguye umukino njyarugamba rero, muze muri ring. Oso! Oso! Ya. Ni wowe. Oso. Oso! Ya, bo ndumva rero ubu twatangira. Ni wowe. Yewe. Ah, uriteguye? Uriteguye? Bo nanjye noneho manze nshyire ibyangombwa hano. Ya, umukino rero ugira amategeko n'amabwiriza, sibyo? Bo mugiye kurwana, ariko mwirinde igice cyo mu maso, yego, ku myanya y'ibanga no mu nda. Kandi inkweto zose muzikuremo, nta muntu ujyana muri ring inkweto. Nanjye mba ngiye kuzikuramo. Twihuta, twihuta, kugira ngo dutangize igikorwa cyacu. Nambikaho. Ya, muriteguye? Yes. Osa. Ya. Aha, aho, ya, aho, aha, aha, aramufasha, aha, ya, uwo, aha, Andi ntabwo afite mu Bufaransa. Aramwishe, aramwishe, aha, Mubirindure, mubirindure umugeri. Aha, aha, Ya Tayga kuri ko aratsinze. Tugiye kumara inshuro 10 bo bari kumwe yahagurutse n'abatari yahaguruka. Tayga araba yegukanye igihembo. Asa ya bagiye. Rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, Tiger! gatandatu, karindwi, umunani, icyenda, ya, Ha umukino ukaba wakomeza. Ha Kabaramugandukanya, kabaramugandukanya, abona yegukanye igikombe. Ha ha umukinnyi w'Imena ko yamugandukanya. Ya round ya mbere ikaba irarangiye. Ya round ya mbere ikaba irarangiye, irangiye uhanganye na Tiger. Dukurikije uko uyu mukino wagenze, Afite amanota 6.5 ku 10. Bon, ariko mbonye ko muri iki gice tujya ku minota isoza, mubonye yuko Tayiga nawe yari amugandukanye ashaka kumubirindukana, ariko bishatse kugaragara yuko sinzi hari niba Tayiga ari buze kubona amahirwe yo gutsinda, kuko nkomeje kubona rwose sinzi ari kugira amakosa menshi cyane, harimo ayo gukubita mu nda, mu maso. Ayo yose ni amakosa nagiye mukota, ndetse ashobora no kugabanyirizwa bigatuma aza kubura amahirwe. Sinzi rwose uko biri buze kugenda, gusa ndabona afite imbaraga, ariko sinzi rwose. Tangiza umukino. Muhumure, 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 muhumure rwose. Indi round igiye gutangira, hari iminota ibigenwe, iminota 15, nk'uko amategeko n'amabwiriza bikurikizwa. Gusa hari icyo ndi buze kubasaba nza gukosora cyane hagati y'abahanganye. Bino amakosa Tayiga nagiye mwaka rwose ngenda mukuraho amanota, ibintu byo gukubita mu Utinda mu nda. magambo. Tangiza umukino. Muriteguye? Turiteguye. Muriteguye? Turiteguye. Ndi guhorerwa. Oso. So. Utamwica vuba. Nk'uko bisanzwe, mwigira hino urubuga rw'amahina kugira twongere dutangize umukino wacu. Mwe mwitonze ha. Ha ha, Tayiga akomeje kuganzwa, Tayiga akaba akomeje kuganzwa, baramubirindura, baramubirindura. Aha, baramugandukana, baramugandukana. Aha hanganye na Tayiga akaba akomeje kumwivugana. Reka turebe niko agenda akora amasiporo menshi cyane, agenda amwereka ati: "Usibye n'aha ngaha, hariya nanjye kanze nkwereke." Oh, match irakomeye muri stade, dufite abafana benshi cyane. Aha kari kugarikanye amayeri menshi yo gushaka kongera kumugarukana. Ha! Cyangwa urusaku kugira ngo agire ubwoba, ariko ibibazo bibiri. Kurikira umukino, katurebe uko hari biza kugenda, niba yaza gusubirana ikamba yo kwegukana iyi ntsinzi. Ha! Byanjuwe, byanjuwe, byanjuwe! Haturebe aha Tega rugaragaje uburyo bwiza cyane. Aha bakurikirane. Ha! Dukomeze dukurikirane. Ese hari uraza kwegukana iyi ntsinzi ninde hagati ya Tayiga ndetse n'uwo bahanganye? Wibuke yuko Tayiga ari guharanira gusubirana ikamba ry'umwenda yahoranye. Haturebe. Aha aramufasha, Tayiga akaba yamusubije hasi, aribuze kumuganukana akamusubiza hasi. Haturebe. Ntaciraha mbona ari injyana muntu neza neza, ikibuye kimaze kundenga. Ahari nanjye ndasaba akazi. Aha akaruhuko k'umusifuzi, kuko ndabona iyi match itoroshe. Katurebe. Twatanze akaruhuko, mace numvaga inanije cyane kubera uburyo igoranye, nari maze kunanirwa. Mace y'injyana muntu cyane, bakomeje kunyahagiza, ariko nta kundi, ni akazi tuba twariyemeje. Ya ese hari ndacyashakisha. Urukubera ntabwo mbera. Kuki uri kubona mujanye hasigaye tuduha? Mu mashuri nize ayo kubera no guca imanza zita zo ku ruhande rumwe, ntabwo ibyo byo njya mbikurikiza. Abakinnyi bari aha sinzi niba ndi buze kubakira. Nshaka gukubita umusifuzi, ariko mu kugenda bahunga rwose, kuko ndabona hano sinzi nza kuhasiga ubuzima pe. Ese hari hanganye na Tayiga, sinzi rwose icyo turi gupfa. Basaba kuruhuka vuba kugira ngo nanjye banza gufata ku mazi. Bara gufata ku mazi, dusubira mu kibuga kugira ngo turebe ese hari ninde uza kwegukana iyi ntsinzi, umudari w'umwambaro wa Tayiga. Basaba kwigira hino. Bari banyishe, ariko gerageza kwigirayo ingegerara. Tayiga hano komeje kumbera ingegera, kuko nagerageje kumubera, nagerageje gukora uko nshoboye, ariko ndabona ikirimo arimo neza neza. Ariko wapi? Tayiga mbere ingegera hano, nagerageje uko nshoboye, ariko ndabona wapi sinzi. Igirayo kwegukana. kwegukana umudari. Habe. Ah, ese niba uri buze kwegukana iki gikombe? Ah. Ariko wabuze imbaraga neza neza. Nagerageje uko nshoboye ariko abo bantu rwose namutabaza. Aha. Ari. Ntabwo nzongera we. Aha turasoza match. Ntabwo nzongera kwitwa Tayiga. Mbega watsinzwe neza neza kugeza na n'isaha. Ntabwo nzongera. Ha. Mbega ukomeje gutsindwa. Ntabwo nzongera. Hari nawe turabara inshuro 10 n'abatarazamuka. Tubarangiza umukino inshuro 10 n'abatareguka turi buze kurangiza uyu mukino ubwo niko amategeko n'amabwiriza bivuga. Umukinnyi wajyanye hasi tumara inshuro 10 ubundi ese hari ari buze kuzamuka cyangwa yatsinzwe. Twatangiye. 2 3 4 5 6 7 8 9. Sigaye inshuro 1 ngegera hanze kubyuka banza yatsinzwe neza neza. 10.